Zakumva ese ni umunsi w'ijoro. Icara hano, icara hano, icara hano, mufate umushyire mu gituza. 'Cause of your love, my baby, nami nakupenda. Morning to night, my desire, my reason to live, darling. Musa. I have a malaika, Mwegure mwana. Malaika, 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 nyafitaka malaika, malaika, malaika. Icara hano, mufate umwegeze. Oh. Icara hasi, ntacyo. Humura, humura, tuza basi, tuza, tuza. Mubonye yumva ibyishimo biramurenze. Ubwo natwe nta kuba tuba tutagerageje kugira ngo abantu bahure bakundana. Umwe muririmbire bro, umwe muririmbire. Zamura kuno kuguru, kuzamure hejuru, ariko kuzamure, kuzamure. Ndi mu bibazo mwa bantu mwe. Kuzamure. Nawe urabishobora. Zamura basi, ingahe, zamura yose. Kameramani. We. Reba ibintu nkoresheje. Dore, dore marayika we, dore marayika, aguruka. Uvuze ngo iki? Hello guys, nitwa Babi Gikombango mu Muyahudi official na mwenyewe Made in Rwanda, Miss Ubushinwa, Papa Kibwa, ibiganiro bigiye bitandukanye. Yuhuhu. Ndi kumwe n'umukobwa umeze neza bya hatari. By the way, uri mwiza. Reba uturutse ku maso, maso manini meza, iminwa myiza, inzobe nyine ya kavukire kabisa. Urabona wambaye, mana cyazo, uri mwiza pe. Wanamanuka hepfo ukabona ko ni umwana ufite ikibero panu wanyweye inshyushyu. Hari umwana ubona ukagira ngo yanyweye amata y'imiyenzi, ariko we wanyweye inshyushyu pe. Yewe yewe yewe, reba ukuntu aseka, mana we, yewe data we, ibyo byose nari nanabibonye. Yo baba we, yo inshwi inshwi, yo ku kamera ku mana yo, ni ukuri ko Imana uri mwiza pe. Noneho ureba iminwa, yewe ya pa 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 pa. Yewe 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 yewe. Oh, yewe yewe. Iki kiganiro sinzi ko nagishobora, ni ukuri kw'Imana, abanyarwanda, abanyarwandakazi, ye baba batatu. Oya, icara nk'abari, icyo cyo ntitugipfe pe. Mbabarira wicare nk'abari, abari bicara kuno. Amakuru, amakuru? Ni meza man. Witwa nde? Nitwa Shanera nk'ibisanzwe. Iki? Shanera nk'ibisanzwe. Witwa Shanera nk'ibisanzwe? Eh. N'ibisanzwe nako nakawe. Yanyumvira ibyo bintu utagiye kuzana, nta ni Shanera. Umeze neza? Ushobora se? Sha uri mwiza byataye. Merci beaucoup. Ah, wigeze kumbwira ngo hari umutipe wabonye twakoranye ikiganiro bamwita niyo mpano, usa na Buravani, ngo we kubera ukuntu ngo wakundaga Buravani nyine, ndi kubivuga uko wabimbwiye nyine, wumva bikugeze bigukoze ku mutima bya hatari. Kuki ukunda kureba murumuna wawe ugaseka? Ndamukunda rega. Ubwo ibyo ni byo. Ibaze ko utari hano. Ndahari maniga, ubwo se uko Nari ndimo ukunda mvuga murumuna wanjye. Ngaho basi tuza mvuga ibyo wambwiye cyangwa ubyivugire kwanza, byivugire. Wowe birangiza n'ubundi wari wabitangiye, birangize babwire. Birangiza, wari wabitangiye, babwire. Wari urimo umbwira ngo ukuntu ukunda Buravani, wakundaga Buravani bya hatari, wabonye umuntu nyine ujya gusa nawe, cyangwa se usa nawe, uramukunda bya hatari, wumva ko mwazahura. Uriya mutipe wumubona gute? Buravani ubundi ni igisobanuro ki kuri wowe? Tumwihanganisha n'imiryango yiwe, nawe tumwifuriza iruhuko ridashira, kuruhukira aho ari mu mahoro. Nyine icya mbere rero ndamukunda. Naramukundaga na n'ubu ndacyamukunda. Hanyuma. Uriya wundi we nyine, uriya bajya gusa, bajya no kuririmba kimwe. Yego, si kimwe, ariko nyine bajya kuririmba kimwe. Yatumye niyumva ukundi kuntu nyine, nyine nifuza nubwo Muri make ushobora kuba umureba ukumva Buravan ntiyapfuye. Si bishobora gushoboka, nubwo nyine ubwo ntahuye na Buravan. Ntabwo Nahura ntabwo n'uriya. muze muhura. Yes, ariko ubwo uriya twahura, bishoboka nyine. Mwahura. Yes. Ni nk'iyo ndirimbo Buravan yigeze kuririmba ikagukora ku mutima, ukumva uranezerewe cyane? Mba nanezerewe. Indirimbo ye nawe nakundaga cyane yitwaga Marayika. Marayika. Turirimbiraho gake. Oya, na no, ntugire, ntago. Marayika, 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 nawe umutima wawe. Komeza nyine, sasa uri kuyumva ijyana, maze nari ndi kugira ngo nkwinjize mu Ntabwo njyana. mbizi. Ntabwo uzi kuririmba se? Ntabwo mbizi. Nta niyo. Uragira uti indirimbo ya Buravan ndazizi zose, ariko ntabwo nzi kuririmba. Yeah. Kuririmba. Hari umuntu wese uzi Watangiye kumva kuvuga. Buravan ryari? Gihe ki? Mm. Nkivuka. Aya, ufite imyaka ingahe? Nkivuka. Oh, dufite imyaka ingahe? Wibaza imyaka. No. Nkivuka, my nigga. Waretse kubeshya se? Ufite imyaka ingahe se? Nese umeze neza? Meze neza, ahubwo se nawe umeze Wariye? neza? Urabona ndi kubikoreshwa n'inzara. Wariye, umeze neza, nta kibazo ufite? Nariye breakfast. Breakfast, ako kantu se ntabwo wigeze gukunda? Bureti. Breakfast. Ega ntabwo twize, mujye Breakfast. mudusobanurira. Breakfast. Yeah. Okay. Ndumva meze neza. Niko no, reka ngire akantu nkwibarizaho gatoya, sibyo? Ah, mfite ndibutse ko ako kantu nakabajije umuntu harisha, reka ndeke. Ni ukuvuga ngo akantu nanjye kukubaza karoroshye cyane, urumva? Uramutse ufite papa wawe na mama wawe, urumva, na murumuna wawe, reka mbivuge uko nguko. Nizere Mugiye ko icyo kwambuka. kibazo kitansaba gutekereza cyane. Ntabwo kigusaba gutekereza Okay. cyane. Musaba kwambuka uruzi, urumva, kandi hari ubwato bwambutsa ibiro 100. Wowe ufite ibiro 50, na murumuna wawe afite ibiro 50, papa wawe afite ibiro 100, na mama wawe afite ibiro 100. Byagenda gute kugira ngo mwambuke? Kubera ko mugiyemo mwese bwahita burohama. Yego, njye mfite ibiro 50, na murumuna wanjye afite ibiro 50, papa afite 100, na mama afite 100. Byansaba gukora amaturu. Ama? Amaturu. Amaturu gute? Nyine byansaba kubanza tukagenda turi babiri, adeni abadeni hagakurikiraho mama na papa. Ubwato se babukura? Hmm? Ubwato babukura? Mwebwe murambutse n'ibyo, wenda si byo ruvuze? Okay, ukuntu byagenda, uri gutuma ntekereza imibare cyane kandi sinishaka. Kandi ibyo bintu byoroshye. Kuri wowe, urumva, byansaba indi mibare. Ibyo ari byo byose ntabwo bagendera rimwe, birumvikana, ni ukugenda mu Byagenda maturu. gute? Byagenda gute rero? Gute? Nabanza uw'100 yabanza nkamutwara. Uramutwara kandi ubwato butemerewe gutwara ibiro Ubwo rero buri muntu wese yajya yitwara. Hama wenda reka twumve ko papa wawe wagiye. Ubwato mwabukura hehe ko yaba yabujyanye? Yaba yabujyanye. Hanyuma ariko byasaba ko tugabanya kabiri, urumva? Gute? Akajya hagenda nka mirongo ingahe, mirongo ingahe, kandi umutwe urandiye kubera imibare, nka mirongo ingahe, mirongo bari ibyo bibazo byawe, ibyo bibazo mubaza abantu. Ni ryari? Bari ibyo bibazo byawe bikomeye ubwo. Urumva se utagishobora? Ndatuma mpaguruka. Urumva kitoroshye? Sha, nyine nicaye nyine, ubundi turi sangahe aya masaha turimo? Ntabwo nyine ubundi ujya Ntabwo uri uzajya gutekereza. umfatirana mu Ntabwo uri gitondo, ujye gutekereza. umfatirana mu gitondo nyibyuka. Ntabwo uri gutekereza. Burya ka gakobwa ni agashwi pe. Bari ukumva bari ngenda mpaguruka ngenda, reka nkubwire. nkubwire, hari amasaha nk'iri zuba, ujya umfatirana mu gitondo nyibyuka, uhita umbaza, urebe ngo ndagusubiza ukabura aho ukwiye. Noneho urumva, hari abantu ngewe hari utuntu tw'udusurprise njya ngira mu kiganiro cyanjye, nkakorera nk'umuntu nk'agasurprise. Uzi kumangamanga? Kumangamanga? Kuno? Tubigerageze turebe. Ntabwo sisi. Reka tubigerageze turebe. Reka. We cameraman. Nyereka nyine, ntari nta nubwo mbyibuka. Noneho mfasha n'aka ngaka no gutera pompage, ntabyo uzi se? Ngaho icara hasi. Wicare man. Ii, icara hasi, icara hasi, nta kibazo, icara hasi. Hasi. Icara hasi, nta kibazo, icara kuno ureba hano, icara kuno ureba. Ndeba hariya. Oh, uku umeze ngewe, ngaho mera ngaho mera nk'uku nguku, zamura kuno kuguru, kuzamure hejuru, ariko kuzamure, kuzamure. Ndi mu bibazo mwa bantu mwe. Kuzamure. Nawe urabishobora. Oh, zamura basi, ngaho zamura yose. Sikayora man. We. Reba ibintu nkoresheje. Dore marayika we, dore marayika, haguruka. Uvuze ngo iki? Haguruka man. Ngo ndakagira iki? Ngo ndakagira iki? Uri kubona? Urabona se uticaye hasi ukabona nta ribi? Ngo ndakagira iki? Urambabaje, man, Ngo ndakagira iki? urambabaje. Ngo ndakagira iki? Noneho sibyo? Birasa kuri icyo. Ndashaka kugukoresha ku gasurprise, nagira ngo ndebe ko washobora nyine kuzamura akaguru kawe. Kandi ndabishoboye. Ndabishoboye. Kandi ubu ngubu ufite nka chéri wakazamura. Chéri se? Uramufite? Chéri se? Asa reka nkubwire, umva nk'icyo kibazo uba umbajije. Kiroroshye. Nyuma ya kamera. Ufite abachéri? Ibyo ntabyo mvuze man, uramutse Ufite papa na mama? usenyeye wambona. Ufite papa na mama? Yego. Mama waba hehe? Aba mu rugo. Murabana? Hmm? Mubana mu nzu imwe? Mu nzu imwe. Eh. Sure? Eh. Iyo bakubonye ubona bavuga ngo iki? Ngo utewe ishema nabo? Yesu we, reka ninjye mwana mu rugo babona ndavuga ati cyaze imva. Ngo utewe ishema Reba nabo? rero, si ukuvuga ngo ni ibyo. Njyewe iyo bambonye nyine bari nyine reba bari kumva nk'uko okay, nk'uko nkunda nka Buravani. Nyine buriya hari undi muhanzi nkunda. Urumva? Nk'uko nabona umuhanzi nkunda bya danger, yishima n'abari ko bigenda barishima. Noneho ikintu gitangaje, ikintu kirenze, noneho nka mami nyine aba yumva ashaka nyine gukomeza andebe gusa umutwe urandi. None se ubwo hari icyambwira nk'ikintu uri guseka? Reka rata nkwibariza, sibyo? Ufite inzara nziza cyane, sibyo? Merci. Hari akavidewo nigeze gukora mvuga ngo abakobwa bafite inzara ndende bajya babasha kwikorera isuku ku gitsina cyabo. Kuko ngeze amahirwe nawe urazifite. Ujya wikorera isuku ku gitsina cyawe? Se waba tutikorera isuku? None se izo nzara ntabwo Izi nzara urabona zikujomba? zireshya gute? None se wikora isuku gute? Urabona zireshya Ese gute? zitari Nyine? ndende, urabona zitakujomba? Ubu zirimo zirakujomba. Urumva ziri kukujomba? None se woga hano? None se woga uri kwijomba cyangwa woga uri koga? Gute? Woga uri kwijomba cyangwa None se woga uri ntabwo koga? ugomba Gukora iki? gukuramo isuku? Igira iki? Ariko reka nkubaze. Yego. Uri umusore? Ndi umusore kubera iki? Kuri ko bimaze nkaho wabikoze. Ibiki? Nyine mbwira rata, witabaza gute? Ne ubwo abandi Umwana babigenza. w'umukobwa, urumva uba ufite inzara ndende, wenda we ntabwo ari ndende cyane, urumva? Izi nzara ni n'izanjye kwanza. N'izawe? Yes. Woga gutya se hano inyuma gutya bikarangira? Cyangwa hari n'ubundi buryo nyine ukoraho nk'imbere Ubuhe se? gakeya? Ubuhe? Nk'imbere Nkoramo he? gakeya. Nkoramo iki? Ugakuramo umwanda. Umwana se wagezemo gute? Uri kuwihagarika. Yego baba. Cyangwa uri no kugira Kugira iki? kwihagarika. Oye, urumva ntago ibyo ni ibintu byoroshye mwana. Biri N'abafite personal. izirenze izi babihorerezwa bigakunda. None izi ntabwo ari izanjye. Yego, katwumve mu ntoki zawe, ariko ntari pe. Ntari bike, reka nkubwire rero. Reka, hari aga surprise nshaka ko unkorera. Urumva, cameraman, mbabarire tugendane, sibyo? Ndashaka ko uhumiriza. Ujya usenga? Njyewe? Ndashaka ko usengera mu mutima wawe ariko wahumirije. Ego, ndasenga. Nta kibazo, ariko urareba ari uko mbikubwiye. Uri kubimbwiye. Wambwiye yuko ukunda wa mutipe usa na Buravani kandi ushaka ko muzanabonana, sibyo? Ah, ngira ngo ni iki kiganiro turi gukoraho kugira ngo nakibona wenda azatuvugishe tube twabonana, sibyo? Tugahura, tukabonana, njye nawe, tugahura nkamubona akambona. Kubera iki? Nese ntabwo bishoboka? Reka nkubwire, niyo byashoboka byaba byagoranye man. Kubera? Uwe! Eh? Nyine noneho nyine nk'iyo umuntu mukunda, urumva, nyine uba wumva sha, sinzi ko hari na, reka nkubwire, nunabona kino kiganiro, uri kumva, ukabibona, nawe ningobera sinzakurekura, ubizi. Yego. Nzakurekura. Mbabarire ngo ukorere ku kantu k'aga surprise gatoya. Urumva, ubundi ngewe dusenga Imana dusoza ikiganiro. Iki kiganiro ndabizi neza ko azakireba, nzakora uko nshoboye, yego. Uva nkubwire, aho uri hose n'uzanakibona, urumva, nyine njye ngise mbasha kwifata ngo nihishire, ngo mpishe ibyiyumviro byanjye, urumva, nukibona, urumva, reka nkubwire, sha, isi izakwitura hejuru wa musore we. Ngaho humiriza noneho dusengere mu mutima dusoza. Dusenge? Tujye gusenga dusoza ikiganiro? Yeah. Sibyo byiza? Ni njye ujya gusenga. Yeah. Urahumura ari uko mbikubwiye. Ariko umbwiye. Niyo hagira ikintu kikubaho icyo ari cyo cyose, urahumura ari uko mbikubwiye. Zana ngufashe. No. Turayibane. Urayibane. Eh. Nibyo byiza, tujye twubaha Imana, sibyo? Rero se nambaye rinete? Oya, man. zikuremo, twubaha Imana pe. Mbabarira, ndakwingiye. Ariko yowe data we, baba we, umukongo ko mbe nturambitse nk'aha ngaha, sibyo? Hari icyo bigutwaye? Ikibazo rero ngewe, Ubwo amaso. iyo ngiye nko mu mwuka cyane, ushobora kwisanga nahise. Okay, twagiye. Ndashaka ko nanjye tujye mu mwuka. Kumpagarika bijya bigorana. Ndashaka nyine. ko nanjye tujya mu mwuka, nibyo nanjye nshaka. Ahubwo hari ikintu nangiye kumva mu mutima, ndi kumva ikintu kijya kuza nk'ijwi. Ijwi? Eh, ishobora kuba Imana igiye kumbwira. Okay, dusenge. Urumva umeze neza? Meze neza. Ugumye uhumirije. Umbabarire, ntuhumure ntabikubwiye, sibyo? Nyine ubwo urahumura ari uko mvuze ngo amen, sibyo? Hari ikibazo? Nta kibazo. Ese nk'indirimbo ya Buravan ukunda ni iyihe? Indirimbo? Oya, kuri kureba, mbabarira. Sinayikubwiye. Mbabarira uhumirize, ntiwongere kundeba. Bimbwire tuganire uhumirije. Kandi ngiye gusenga. Uhumiriza nyine, ariko ngiye kukubaza ariko uhumirije. Erega Reka nanakubaza. nkubwire, ntabwo urambaza nakanuye. Ntabwo umbaza mumirije. Ngiye gusenga, ntabwo kumbaza birimo. Sawa. Indirimbo nkunda ya Buravan ni Marayika. Marayika? Yes. Ukunda Marayika? Yes. Cyane. Ibaze ugiye kubona ukabona Imana yise tuzurira nk'urugero. Sha, wivuga ibintu bidashoboka, bro. Okay, ngaho humiriza dusenge. Ubu ngiye gusenga mfite umutima. Ngaho. Okay, twagiye. Hari ikintu ndi kumva wowe, Imana iri kuza. Niko njye kugusengera ngukozeho. Simfite amagambo yabivuga uko mbitekereza, uri inzozi zanjye zakumye. Ese Icara hano, icara hano, mufate umushyire mu gituza. 'Cause of your love, my baby, nami nakupenda. Morning to night, my desire, my reason to live, darling. Muso. I have a malaika. Mwegure mwana. Malaika, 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 nyepitaka malaika, malaika, malaika. Icara hano umufate umwegeze. Oh. Icara hasi, nta kibazo, ntabwo wasa nabi. Icara hasi, ntabwo wasa nabi. Icara hasi, ntarebe umwegerezaho. Humura, humura, tuza basi, tuza, tuza, tuza basi, tuza. Mufate bro. Bimeze bite se? Mufate basi. Yo, yo, ni uku nguku Banyarwandakazi urukundo rukora. Ubwo nyine aramubonye yumva ibyishimo biramurenze. Ubwo natwe nta kuba tuba tutagerageje kugira ngo abantu bahure bakundana. Umwe muririmbire bro. Umwe muririmbire. Yumva nubwo ubizi iby'urukundo umukunda, reka mbikwibutse pacu hatutazabyibagirwa. Mu magana yose abeza bose nawakuza imbere, nyampinga urabahiga, oh nakuvaho nkajya hehe? Urumva umeze ute? You're so beautiful. I wanna grow with you. Urumva umeze ute? Nuko urakoze. Ese uzi ko nagize ngo arwaye igicura, araguye, arahwereye. Yo, gafite amasoni di. Ongera umuhobere nguyu.